Noheli nziza bakristo bavandimwe dushobora kuyifurizanya kubera ko nyine tugeze muri cya gihe cyiza cyane cyo guhimbaza Imana yigize umuntu igaturana natwe. Nguwo umunsi mukuru wa Noheli. Mu mwaka w'igihumbi magana abiri makumyabiri na gatatu, Francisco Wasizi mutagatifu ubwo yari avuye i Yeruzalemu, aho hari intambara zashyamiranaga abakristo n'abayisilamu, noneho areba mu mpande zo hakurya ahari hari abayisilamu, areba no hakuno ahari hari abakristo, aritegereza asanga bose bari gukora ibyaha bimwe by'intambara. Abwira interuro ikomeye ivuga ngo urukundo ntabwo rukunzwe. Ubwo avuye iyo ananiwe, agenda asa nk'uhuma gahoro gahoro, agaragara nk'umusaza kandi ari mu myaka za 40. Noneho agera ahantu bita Greco mu Butaliyani, ni hafi y'umujyi wa Rieti, nabaye mu myaka igera kuri 5. Noneho ahageze, ubwo hari haratangiye novisiya y'Abafransisikani yo mu yabo muryango yari yarashinze hakurya ahitwa Fonte Colombo. Noneho rero aho ngaho kuri uwo murenge witwa Greco hari ubuvumo Francisco Wasizi yabureba bukamwibutsa ubuvumo yabonye za Nazareti muri Isirayeli. Noneho aravuga ati abantu ubwo ari kureba mu ruhande rumwe yahavuye ari kubona uko bimeze, ariko n'ahageze avuye mu mujyi wa Rieti ari kubona ukuntu guhimbaza Noheli byabaye igihe cy'imyidagaduro, igihe cyo kwishimisha, igihe cyo gukora ibitaramo byo hanze bisanzwe, igihe cyo kurya neza no kunywa neza. Mbese byabaye igihe cyo kuvuga ngo umwana yaravutse, twishime tunezerwe, nta kindi. Aho kigiye ko ntibari bakimuvuga kuko kino gihe ahenshi n'uwo mwana ntabwo bamuvuga, ndavuga umwana Yezu. Francisco Wasizi rero ugageze mu mujyi wa Rieti arambukiranyije, umutima we urababara cyane, avuga ati birababaje kubona urukundo ntirukunzwe, ariko nta ndwaye no kubona uburyo Imana yadukunze ikigira umwe muri twebwe. Noneho rero ku munsi wa ijoro rya Noheli 24 z'ukwezi kwa 12 1223, aho ngaho i Greco muri ubwo buvumo ajyayo. Noneho ageze muri ubwo buvumo ashaka amatungo mazima, indogobe, ikimasa, intama, ibiki bizima, ategura ubwatsi bigomba kurisha, noneho abishyira aho ngaho muri icyo kirugo nako muri ubwo buvumo. Noneho atumiza ari abaturage bari batuye hafi aho ngaho muri uwo mujyi, muri uwo musozi wa Greco, ko ni mu musozi hari akadugudu gato. Noneho arabatumira rero muri iryo shyamba, atumira umupadiri wari aho ngaho muri uwo murenge. Nuko nijoro bagira misa, ariko ashaka nyine noneho umugore, umugabo, umwana, noneho n'abari aho bose arababwira ati mureke rero mbasobanurire ukuntu Yezu yavutse, kuko ndikora nkabona mwarabyibagiwe. Abereka rero ko Imana yigize umuntu mu bantu, ko atari igishusho, ko atari igitekerezo, ariko by'umwihariko ko atabikoze kugira ngo abantu bamwibagirwe, yabikoze kugira ngo abantu bamenye ko ari Emmanuel, ko Imana bari kumwe. Ubwo rero icyo kirugu cya mbere cyabaye babona crèche vivante, kuko yakoresheje abantu bazima n'amatungo mazima n'ibiki, gitangira gukwira gityo. Rero Abafransisikani banyuze babakisha ibirugu, ariko noneho n'abapadiri basanzwe n'abakristo basanzwe gahunda yo gukoresha ibirugu ikwira ityo mu mazu, ku mihanda, mu makiriziya, ahantu hose ikirugu kirakwira, gikomotse kuri uwo mutagatifu, ariko cyibutsa uko Noheli ya mbere yagenze.
ingingo ya mbere rero tugomba kumva Francisco wasize yashaka kumvisha abantu be, mbere na mbere ni ukubabwira ngo ni nako natwe uyu munsi Nyagasani atubwira, Imana yigize umuntu mu mateka y'abantu. Imana yigize umuntu mu mateka y'abantu, ntabwo ari igitekerezo cyo mu kirere, ntabwo ari ibintu biriya mitologike bavuga ngo habagaho ngo Imana ngo ibyara n'ibiki byose. Oya, ibya Yezu Kristo bitandukanye n'ibigirwamana cyangwa n'ibimana biriya bindi bavugaga, kimwe n'uko ibya Bikira Mariya bitandukanye n'ibyo bigirwamana bindi byabagaho, kuko ibindi ni ibitekerezo udashobora kuvuga n'igihe byabereyeho. Ariko Yezu yabaye mu mateka igihe umwami w'abami Augusto Kaisari Augusto yari umwami nyine i Roma. Batubwira ko na Quirinius yayoboraga Siriya, kuvuga ngo Siriya yari province ya Roma nini cyane. Aho ngaho ni naho nyine habarizwa Palestine yarizwaga nyine muri Siriya. Noneho akamanuka rwose akatwereka hari abo ngabo bose batekekaga ari ibihangange bakomeye, ariko noneho hari n'igihe kibarura. Umwaka rero urazwi, ibarura igihe ryabereye hari mu mwaka wa 746 w'intangiriro y'ingoma y'Abanyaroma. Ngo Abanyaroma igihe batangiye ingoma yabo batangiye kubara bahereye ku mwaka wa mbere, umwaka wa 0. Iyo ngoma y'Abanyaroma yari imaze imyaka 746. Ibingibi urabona nyine nibyo bishimishije, kuko kuba twumva ko niyo mpamvu bashobora kuvuga ngo muri uwo mwaka ariko hari ku mwaka wa 6 cyangwa wa 7 mbere y'uko nyine Yezu avuka. Bivuga ngo Yezu bibeshye mu kubara imyaka ye, ubundi igihe yavukiye nyine buriya wakongeraho iyo myaka 6 cyangwa 7. Ubona iyo tuvuze mu mwaka Yezu yavutseho, twe twibeshyaho imyaka 6 cyangwa 7 yaravutse mbere. Bagendeye ku gihe iryo barura ryabereye, bakagendera ku gihe nyenyeri yatambukiye mu kirere, ariko bakanareba igihe abatekaga icyo gihe ni bande, kuko na Herodi mukuru yari akiriho, yari mu myaka ye ya nyuma. Herodi mukuru yapfuye mu mwaka wa 4 mbere y'ivuka rya nako nyuma y'umwaka wa 4 mbere y'ivuka rya Yezu, ubaze ku buryo busanzwe. Kandi icyo gihe Yezu umva ko yari afite nk'imyaka 2 kuko yariho. Ubwo niho nyine haje kwibeshya mu batangiye kubara imyaka bahereye kuri Yezu, baribeshya. Ariko bitwumvishe nyine ko Abanyaroma bamaze kuba abami b'isi, bagenga b'isi nk'uko babita icyo gihe, batangiye kubara bahereye kuri 0. Iyo ngoma yari imaze imyaka 746 ibaye. Ibi ntabwo bitangaje, kuko igihe Abafaransa bakora ikiswe Revolution Française, ijya mvugurura amatwara, nabo bari batangiye kubara ku mwaka wa 0 w'icyo gihe cyabo. Ariko ntibyafashe, kubera ko ntabwo ishobora gusimbura Yezu Kristo. Ntashobora gusimbura Yezu Kristo. Icyakomeje ni uko nyine tugumya kubara umwaka duhereye kuri Yezu Kristo, tuhakomereza aho ngaho. Ntabwo rero ari ibitekerezo, ntabwo ari ibyo ushobora guhimba. Imana yohereje umwana wayo mu mateka y'abantu. Mu gihe hari gukorwa ibi n'ibi, kanaka ari uyobora, noneho ashyiraho iteka ryo kujya abantu kujya gukoresha ibarura. Ariko urumva nyine hari abagenga, hakaba n'abagengwa. Abagengwa ibyabo ntacyo bivuze, niyo mpamvu barabashorera nyine bati tugende mujye mwibarura, n'abagore batwite n'abaki bose hose bakagenda. Bigaragaza nyine ko isi ntabwo yigeze ihinduka, uko yari ejo niko n'uyu munsi imeze. Ingingo ya kabiri rero ugomba kumenya muri Noheri ni ukumenya ko iyo Mana yigize umuntu mu mateka igusanga aho uri. Igusanga aho uri. Bikira Mariya na Yozefu, amateka yabo turayibuka. Bikira Mariya ari mu nzu, marayika amusanga aho ngaho. Yakoraga iki? Se yarasengaga, icyo tuzi nuko yamusanze mu nzu aho yari ari. Yozefu hari byamugezeho gutyo,
marayika aramubwira ati ugomba gufata mariya umugeni wawe ukamutwara iwawe. n'ivuka rero ni uko ryagenze. ivuka rya yezu bari kwiruka mu by'ibarura, ariko ubwo abafite amahoteli i Yeruzalemu n'ahandi hose mu ngoma y'abanyaroma ahaberaga amabarura, bose bari gupanura ibifu bavuga bati iri barura rizadusigira imitungo ingana itya. mbese nk'uko kino gihe abacuruzi bavuga bati iyi minsi ya noheli igomba kudusigira urwunguko rungana rutya, inyungu ingana itya. bakaba bazi ibyo bari kurwana nabyo. ubwo rero ushobora kwishyiramo abafite amahoteli, abafite amaresitora, abafite abacuruza imyenda, abacuruza ibiki n'ibiki. ikibashishikaje ni uburyo bagiye kunguka muri iyi minsi ya noheli. kandi uko urebye ibiriho byose ni ukuvuga ngo kugura mpa kuri noheli, mpajye kugura noheli, mpajye guhaha. izo nizo mvugo kino gihe twumva kuvuga ngo hari abaharanira kugura no guhaha, n'abandi bavuga bati turi kunguka, bigeze he tuzamuka. kandi uko nagiye umunsi nagiye guhaha, ndebye uburyo aho duhahira bitwa muri Costco, uburyo abantu bari urujya n'uruza ku buryo ubona uhagarika imodoka ukavuga uti ngiye ko ngeze aha ngaha nyuma ya saa sita. ibi bikaba byatangiye mu gitondo. ubu bangana iki abaciye aha ngaha baje guhaha bagenda bikoreye. rero ngo Yesu igihe avuka mu gihe cy'ibarura, hari abari kwihuta nyine mu gihe kujya mu by'amabarura, hari abari gucuruza bibereye muri bizinesi, hari abashumba bibereye ngiyo umusozi, hari n'abandi wenda bari kuvuga bati reka ubwo amahoteli yuzuye twongere ibiciro, indaya zize zisange abantu barimo. mbese ukabona bihindutse ikintu cyo kuvuga ngo tugize imana. ariko iyo mana bagize bibagiwe uri kubatera ibyo byishimo nuko ari Yezu uri kuvuka. Yezu adusanga mu byo turimo n'aho turi. abarangaye nyine bakajyana nabyo, abatarangaye bakakira umukiza. wirinde kurangara muri iyi noheli. aho uri hose, ibyo urimo byose, ibyo uri gukora byose, uvuge uti Yezu aravutse. niba avutse rero, ibigomba kuntwara ubwenge ntabwo ari ibyo ngibyo byose bihuruza abandi benshi, ahubwo ni ukuvuga ngo uwo mwana avutse bimariye iki njye mu buzima bwanjye nk'umukristo. aho niho rero Francisco wasize atuzana nyine mu gukora ikirugu cya mbere, avuga ati abantu barangajwe n'ibindi kandi nyamara umukiza ari kubavukiramo, ariko ntibabizi. ubwo Yohana atubwira ati yaje mube abe ntibamumenya, nyamara bamwakiriye abahaye iki? kuba abana b'Imana. iyo ni ivanjiri tuzirikana ku munsi nyine wa noheli. ikindi tuzirikana rero, indi ngingo ikomeye nayo ni ukumenya ko Imana ni igitangaza. muribuka ejo bundi tuzirikana ngo Imana ije guhora. Imana ije guhora, Imana ije kwihorera, ngo ni igihe cyo kwihorera cy'Imana. wumvise mu magambo bavuga uti hagiye kuza ingabo, hagiye kuza ibyago, hagiye kuza ibyorezo, hagiye kuza ibiki n'ibiki, mbese bya bintu uvuga uti karabaye, igihe cyo kwihorera cyageze. nibutsa ko kwihorera birenze kwihimura. kwihorera birarenze, ni kuba inshuro ntazi izo arizo wihora uwakugiriye nabi. uwo muco wacu hakaba n'ijambo rindi ryitwa inzigo, noneho ribi kurushaho kwihorera. kwihorera rero kw'Imana kurasekeje kimwe n'uko gutangaje. nibaza umuntu akubwiye ngo ngewe none igihe cyageze nje kwihorera ibi byose wangize, wankoreye, wajya kubona ukabona yohereje uruhinja. ibaze nawe, umuntu gahunda ni ukwihorera, none ikintu akoze akohereje uruhinja, umwana. ibi nabyo bigomba kugutera kwibaza uburyo Imana yacu yihorera ni ukutwohereza umwana. ije kubabwira ngo nimunyakire,
nta mutima mubi mfite, nta gahunda mbi bafitiye. Nuko umwana ubundi atera ubwuzu, uretse ko kino gihe nyine abantu bameze nk'abarwaye, abona umwana akaba yatekereza no kumugirira nabi. Kubona umwana aribwo buryo Imana ibonye bwo kwihorera, ni ukubabwira ngo mundebe gahunda ashaka. Umwana atera ubwuzu, umwana atera ibyishimo. Umva, bitera agahinda kubona hari umuntu ushobora kubona umwana agatekereza kugira nabi. Ubundi babita ngo ni ibisekeramwanzi. Imana rero ukwihorera kwayo ni ukutwohereza umwana wayo, kandi ntazi ari umugabo uvuge ngo ngende igikomangoma ni njye uje guhorera data, akaza ari agahinja kavutse mu nda y'umwari Mariya. Ko niko Imana yacu yihorera. Iyo Imana yihorera itwohereza umwana wayo akavuka kimuntu bisanzwe, bigomba kudusunikira ku yindi ngingo ikurikiraho kutubwira ngo burya Imana yacu ikunda umuryango, ikunda umugabo, ikunda umugore, igakunda abana. Yezu yashobora kuza nyine ari umwana w'Imana cyangwa kohereza hamwe cyangwa gute na gute, yahisemo kuvukira mu muryango, umugabo, umugore, mwana. Rero bigakuraho ya manjwe y'iki gihe. Ni ukuvuga ngo ko akunda Imana ijya kurema, yaremye umugabo umwe ikarema n'umugore umwe, ntiyigeze irema abagore babiri gusa, ntiyigeze irema abagabo babiri gusa, ntiyigeze irema umugabo umwe n'abagore babiri, cyangwa ngo arebe umugore umwe n'abagabo babiri. Yaremye umugabo umwe n'umugore umwe, yarabana. Mu ivuka rya Yezu Imana yongeye kwisubiza cya cyubahiro. Yezu azavuga buri kera ati, icyatumye Musa yemera ko mushobora kuzana abagore benshi cyangwa kwirukana abagore mufite, ni ukubera inangira ry'imitima yanyu. Ry'abatinganyi ibyo muri bo baravuga bati ni urukozasoni. Urumva rero ibyo Yezu yakoze, ibyo tugomba kureba twe nk'abakristo. Yezu wavukiye hano iwacu agahitamo kuvukira mu muryango. Nibyo bijyana nuko ku munsi mukuru wa Noheli akenshi muzabirebe aba ari umunsi w'umuryango. Abantu benshi baba batumiye abantu baza guhura kugira ngo basangire, bishimire Noheli, mbese bishimane bari hamwe. Ni ikintu cyiza cyane, ariko twibagiza ko wa muryango Imana yawuhisemo kugira ngo hari umwana we w'Imana avukira. Noneho twakirane natwe nk'abantu bagize umuryango umwe, aho cyane cyane twakira abana nk'impano idasanzwe y'Imana. Kwakira abana nk'impano idasanzwe y'Imana. Agaciro k'umuryango rero bituganishe ko tugomba kureba ko ikindi kintu gikomeye cyane cyo kuri Noheli ni ukuvuga ngo ubundi Yezu ni bande ba mbere bamubonye. Ibitekerezeho, ni bande ba mbere babonye Yezu? Birumvikana ijuru ryari rizi ibiri kuba, n'abamarayika boherejwe muri iyi si. Nyamara muri iyi si abambere babonye Yezu, nanone dukuyemo nyine mama Mariya, umubyeyi wacu Bikira Mariya, tugakuramo Yozefu mutagatifu, bari kumwe aho ngaho kuko ngo bari babuze umwanya mu cyumba rusange. Naho n'indi ngingo nyine ikomeye, ababonye mbere na mbere uwo mwana Yezu babibwirijwe na marayika ni abashumba. Ni ikintu gikomeye cyane kuko mu muco mu iyobokamana ry'Abayahudi mu gihe cya Yezu, abitwa abafarizeyi, abasaduseyi, abaki bose, abanyamategeko n'abanditsi bose, hari ibyiciro bitatu by'abantu bavuga ko abo ngabo Imana yamaze kubacira urubanza kera ko bageze mu muriro utazima. Abambere ni abashumba. Ngo kubera iki? Kubera ko batubahirizaga isabato. Numva abashumba, isabato yabaga yibereye mu misozi, bibereye mu baragiye,
batazi no kubara n'iminsi bamwe umunsi wagezweho yemwe kuvuga rero tubari abo kuba tubahiriza isabato buriya nyine ibyabo byarangiye bageze mu muriro ibyo muri bukaba burya nk'abitwa abadive kuri bo wenda bakora ibindi byose ari ukubahiriza isabato kutubahiriza isabato kuri bo nabo biba byarakurangira ni ukuvuga ngo rero muri Isirayeli bumva ko abo bashumba batubahiriza isabato byarangiye. Icyiciro cya kabiri ni abagore b'indaya amahabara bakavuga bati bariya bantu bafata umubiri wabo bahawe n'Imana bakawuhindura igicuruzwa ntibazi ko ari ingoro za Roho Mutagatifu uriya n'ibyabo byarangiye umuriro utazima tayari. Icyiciro cya gatatu rero bari abasoresha uvuga ba Matayo waje gutorwa na Yezu Kristo ni ukuvuga ba Zakayo cyangwa Zakewusi n'abandi bariya abantu babitaga ko nabo bamaze gucirwa urubanza kubera ko bayoraga imisoro uretse ko abaturage ariko n'imisoro babaga bari kuyora bayoherezaga abandi abategetsi b'Abanyaroma bagacucura abaturage bakabakenesha kugira ngo bakize ingoma y'Abanyaroma nabo ubwabo nyine bakuremwa yabo bakikiza ariko bakabikora no ku Banyaroma kugira ngo n'uyu munsi harahusa ushobora kubisanga ukabona gahunda yo gukenesha umuturage gucucura umuturage kumukandagira ku gakanu kugira ngo ajye hasi noneho abagumya gukenera bagumye bikirire. Ibyo byiciro uko ari bitatu niyo byari biri ku ruhande muri Isirayeli. Nyamara murebe Yezu rero hambere agiye kwereka n'ibandi n'abashumba bari mu musozi yongewe abamarayika bati iri joro mwavukiwe n'umukiza nimugende mujye kumureba. Abashumba Imana yacu nta n'umwe uri kure yayo aho waba uri hose icyiciro waba ugizemo cyangwa icyiciro ahantu hagushyiramo cyose ni wowe Yezu ashaka kugira ngo ube uwa mbere mu kuza kureba iryo kuzo. Birashimisha rero kuko ntibatubwira abashumba byagenze biti bamaze kubona ngo uyu mwakana Yezu ngo barishima ubundi bajya kwikomereza akazi kabo ntibatubwira niba barahindutse niba bumva byagarukiye aho ngaho kuri uwo munsi w'ivuka rya Nyagasani ibyakurikiyeho ntacyo batubwira. Yezu niwe waziye kubera ko aho uri hose ntabwo uri kure ye cyane cyane wumva ko ashyirwa ku ruhande niba afite gahunda yo guhinduka na Yezu Kristo niwe wavukiye. Niyo byiciro amaze kuvuga haruguru kimwe n'abandi bose babandi abantu bita ngo ni ba ruharwa bakabita amazina n'umwicanyi umwita amazina uriya n'ibyarangiye abo ngabo bose niba ugiye Yezu umwana iyo ntabwo uruhinja rushobora kubibona gitangaza icyo abona ni uko uri umuntu umutegeye ibiganza barakwakira cyangwa ukamwakira kugira ngo byahishwe ati mpagaze ku muryango ndi gukomanga nungingura ndinjira iwawe dusangira umugoroba. Ng'Imana yacu rero aba mbere bayibonye nk'abantu n'abashumba abo bari bashyiriwe ku ruhande Imana igatangaza kuko bigenda bite kugira ngo Imana aho kujya mu ngoro z'i Yerusalemu aho kuvukira mu ngoro z'abami n'abatware n'abaki ijye kuvukira i Betelehemu. Betelehemu bivuga inzu y'umugati. Bigenda biti Imana ihite mwaho ngaho ariko n'ubwo wakwivuga uti bigenda biti Imana ibe yarantoye inkomoye hariya mu gatari iyo ngiyo bigenda biti Imana ibe gukorera ibitangaza wowe kuko ngo noheri n'umwanya wo gutangara n'uburyo Imana yacu nta muntu n'umwe uyiri kure cyane cyane abatekereza ko bagiye ku ruhande bamenye ko ari bo nshuti z'Imana kurushaho. Yezu yarabyivugiye ko yaje gushakashaka abazimiye bo mu muryango wa Isirayeli
ikintu rero ibi byose bitwereka mu by'ukuri ni ukutubwira ko noheli ari umunsi w'ibyishimo. Ingingo nayo irakomeye cyane. Noheli ni ibyishimo. Ubundi umwana wavutse atera ibyishimo. Ndavuga nti ubundi kuko hari n'aho avuka agatera ibibazo. Ba bandi nyine babica mbere yo kuvuka, ni ba bandi umwana amara kuvuka ukabona umuryango urahungabanya ati mana yanjye noneho uyu wavutse ate, ni ba bandi mbese ukabona, nyamara burya umwana wese ni umugisha. Niyo mpamvu noheli ari umunsi w'ibyishimo, ni umunsi umwana yavutse, hari inkuru nziza tubazana. Ibyishimo ariko ntabwo bivuga ngo nta mibabaro ikiriho, nta gahinda kariho, nta bibazo biriho, nta burwayi buriho. Oya, ibyishimo ni ukuvuga ngo Imana turi kumwe, Emmanuel. Uzamuha izina rya Emmanuel, Imana turi kumwe. Ibyo waba ucamo byose ukumva ko umutima wawe Imana muri kumwe. Iyo ni impamvu ikomeye cyane y'ibyishimo. Niyo mpamvu abahuye na Yezu bose ngo bagenda bafite ibyishimo. Abamarayika bari kwimura indirimbo z'ibyishimo, abashumba baranezerewe bose batashye ngo bishime. Ngo noheli nawe ni kubera umwanya wo kwishima no kwikoza. Mbigire mu byo byishimo byo gusangira n'abandi, byo kubana n'abandi. Noheli itandukanye n'igihe cy'ubwoba, itandukanye n'ihagarikamutima, itandukanye n'igihe cy'urwikekwe, itandukanye n'igihe cyo bahujahagurika. Noheli ni ukuvuga ngo umwana yavutse, tujye kureba umwana. Imana yadukunze, yatwohereje umwana wayo, yaje ari ubusa gusa tujye kumureba. Iyi ngiyo niyo Noheli. Bigatuma ariko rero wowe nk'umukristo umenya ko Noheli utagomba kurangara. Hari ibimenyetso ugomba gucunga muri iyo Noheli yawe. Wirinde kurangara, kuko ushobora kurangara ntumenye ko ari Yezu waje ukugana. Wirinde kurenza urugero mu byo uri gukora byose, kuko bishobora gutuma usinzira ntumenye ko Nyagasani Yezu yaje. Noheli iragusaba kuba maso. Wabona abagendana n'ibyubatwara ukavuga uti nimugende, ngiye ntegereje Yezu, niwe nahisemo, niwe nkunda. Kwirinda kurangara. Noheli rero ikatuganisha mu butumwa. Washoboye guhura na Yezu, wa wundi witwa umwami w'amahoro. Washoboye guhura na Yezu, umwami w'ibyishimo. Washoboye guhura na Yezu, Imana mu bantu. Yaje ari umwana, ntabwo ushobora kubyicarana. Nemeza ko n'abari abashumba bagiye bavuga ati twabonye umwana udasanzwe wimbirwa n'abamarayika. Ariko ibyinshi bya Yezu mu bwana bwe ntabyo tuzi. Niyo mpamvu nyine abantu birinda gukora extrapolation nk'uko babyita, birinda kubivangavanga. Ariko bamwe bitwa Mariya Varutaruta bafite ukuntu babivuga uko Yezu ngo yajya bibiyerekera ubwe. Noheli ituganisha mu butumwa. Maze kuvuga nti Noheli ni umunsi w'abana, ni umunsi w'ibyishimo, ni umunsi w'abakene baciye bugufi. Nyabune wirinde kurya Noheli wenyine, kandi ubona iruhande rw'inzu yawe hari abakene badafite na busa. Nyabune wirinde kwirukana abantu baza bagana iwawe bazi wenda kubita icyo kurya. Ariko ibirenzeho umanire gukuraho ubusumbane, kuko Imana yene yigize umwana kugira ngo twereke ko twese duhamagariwe kuba abana b'Imana. Ingingo ya nyuma rero yo kurushaho guhimbaza Noheli ni ukwemera kwakira. Kwemera kwakira uwo mwana uje atugana. Kwemera kwakira Yezu Kristo. Kwemera kumwakira
kuko nk'uko tuba tubiririmba, mm, yanze ko tuzamutinya yo kuza hafi yacu. Wa mucuranzi ati washatse kutwegera na kwa muririmbyi n'inkuba zawe zose zose ziriruka uzikura. Uwo mucunguzi rero uje atugana, icyo dusaba ni ukumwakira. Ntabwo uruhinja rushobora kuguhatira ngo ngiye kwinjira ku ngufu. Nabyo ni ibintu by'ikigereranyo cyane. Ariko uruhinja iyo ufite umutima urabona ukumva ufite ubwuzu wo kujya kuruterura. Yezu rero arashaka ko mwakira. Umwakire mu gitambo cya misa, muruka mu ijambo rye akugezaho, ugiye gutega amatwi, ariko unamwakire cyane cyane muri Ukaristiya, kuko aje nka karya kana kugira ngo kakire. Ni Mutagatifu Tereza wa Avila rimwe yamaze gusenga atwarwa buroho, yerekwa ukuntu Yezu abantu bagenda bamuhabwa. Hamwe akabona Yezu ari nk'akana kishimye kagenda kinjira mu muntu kanezerewe, ahandi akabona Yezu ari akana kanyaraye gafite ubwoba karira, nuko aza kubaza ati Nyagasani ibyo wanyeretse ni ibiki? Ambwira ati buriya iyo ninjiye mu mutima udafite icyaha genda nishimye nezerewe. Umutima uri mu ibyaha ameze nk'aho ari amahwa ari kunjomba ku mubiri, niyo mpamvu wabonaga nshavuye kuri iki. Kwakira Yezu rero muri Ukaristiya ntagatifu, ndibwira ko bukeye twagize umwanya wo gusaba penetensiya tugatunganya imitima yacu, ariko nubwo turi abanyabyaha uravuga uti uko biri kose Imana ni inyampuhwe, ushaka wongere usabe penetensiya, ariko wakire Nyagasani Yezu Kristo n'umutima wawe n'ubwenge bwawe n'ukuri kose, ugenda umugana kwa kundi wakira akana gato uyu munsi urenzeho, kuko uri kwakira uwazutse kandi ukuzaniye imigisha yose n'ibyiza byose. Bityo rero bigutume ubona umwanya wo kwakira abandi. Ngo Noheli kwakira Yezu Kristo mu ijambo rye, kwakira Yezu Kristo muri Ukaristiya, ariko no kwakira abandi bose turi buhure kuri uno munsi nk'abana b'Imana. Yo kugira ngo bidushobokere rero dusaba kugira umutima nk'uwa Bikira Mariya, ko nabashoboye kwakira umwana w'Imana abanza kumwakira mu bitekerezo, amwakira mu mutima, amutwara mu nda ye, birangije aramubyara. Niba dushyikiriza rero aratubwira ati nimwakire uguhora kw'Imana, ni agahinja, ni akana kaje kakabagana. Imana ibereke ko ari nziza, ko ari urukundo, ko ari amahoro. Ndabifuriza mwese rero kugira umunsi mwiza wa Noheli, muhimbazanye ibyishimo, muhimbaze mwifuriza amahoro abantu bose. Niba hari n'umuntu ufitanye ikibazo, fata umwanya uvuge uti mu izina rya Yesu ndamubabariye, cyangwa se musanye imbabazi. Nyabune ntuhimbaze Noheli ufite umutima uremereye, ufite umutima urakaye, ufite umutima w'ubugizi bwa nabi. Ariko mu guhimbaza Noheli nyine tuzirikane abo ngabo bose batashobora kuyihimbaza, kubera ko bari gutorongera kubera intambara, kubera ko babuze amahoro mu mutima, kubera ibibazo binyuranye, kubera ko badashobora kuba bari iwabo mu rugo kubera imfungwa, impunzi n'iki, kubera ko badashobora kuba bafite icyo barya na kimwe, abana bari kubapfiraho, kandi abandi ku ruhande bari kwicwa n'ibiryo, kubera ko badafite amahoro mu muryango. Ntibashobora gusangira Noheli bishimye kubera ko bari kuryana, nta mahoro akiri mu muryango. Abo ngabo bose tubazirikane, tubasabire kugira ngo iyi Noheli ibe umwanya wo kwivugurura no guhinduka, noneho bitume no muri iyi si intambara zirangira, kuko Imana yohereje umwana wayo akaza ari umwami w'amahoro. Ushobora byose rero umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Nongera rero kubifuriza mwese kugira Noheli nziza.